Ni umukino navuga ko wari ukomeye, n'ikipe ya Etincelle ni ikipe nziza. By'umwihariko twaje gukina uyu mukino tuzi ko ku mwanya tutari ku mwanya wa mbere, hari amanota bisabwa. Rero ubwo ngubwo ni match twari twiteguye cyane, ni ukuvuga nta kosa na rimwe twagombaga gukora. Ibyo yari must win, ibyo dukora byose twagomba kugerageza uburyo dutsinda kugira ngo twisubize umwanya wa mbere. Uyu munsi wakoze impinduka mu bakinnyi abanzamo, uyu munsi wongeye ku mwanya Basane abanzamo, tubona wongera gusa nk'utakaje icyizere. Reka mvuge ngo Haji ni impinduka wakoze kubera iki? Ni uko wabonaga umusaruro w'abo ngabo bicajwe waramanutse? Tumaze igihe dukina mu match menshi, dukina match hafi navuga eshatu mu cyumweru, nimba ukinye kuwa kabiri, kuwa gatanu, nanone match n'igikombe cy'amahoro. Rero yari uburyo bwa rotation kugira ngo turuhutse n'abandi, kugira ngo tugerageze dushyiremo équilibre muri équipe. Abo bakinishije rero wabonye bitwaye gute? Bitwaye neza cyane, ari impinduka, ari Kabange muri axe, ari Serumogo, ari Basane, ni ukuvuga batwara rythme, batwongere bongeyemo rythme muri équipe twari dufite. Coach, half time Perezida Taderi ari kumwe na Gacinya baje muri vestiaire, bababwiye iki? Ntabwo baje muri vestiaire, sinzi niba bahageze, ntabwo bigeze binjira muri vestiaire, ntabwo njye nababonye. Mbere ya match bari babasabye iki? Mwavuganye iki mu bijyanye na motivation? Mbere ya match baje kuri local, niho batuganirije. Ubwo baje bamotiva équipe ko tugomba kwisubiza umwanya wa mbere. Hari na prime babazaniye, bayiha manager, baramubwira dore ngiyi, babwira n'abakinyi nimuramuka mutsinze, prime yanyu muri vestiaire murahita muyitwara. Prime ni ibanga? Prime ndibaza yuko muraza kuyimenya, abakinyi barayibabya, muraza kuyimenya muri Bisa sare. nkaho mutanyuzwe na arbitrage, kuko byaje no kurangira bamwe baje gato y'umuhondo. Twabonaga hano kuri uno murongo wanyu musa nkaho muri kwiramata. Byagenze bite? Abasifuzi hari icyo batakoze mwabonaga barukora? Ni ukuvuga yuko twari dufite abakinnyi babiri basa nkaho bagize imvune, ari Serumogo, ari na Abedi. Noneho mu gihe gukora remplacement, we twabaye kutumvikanaho, we yategereje ko ngo iminota ibanze igere 45, ngo abanze ngo amanike kwanza abone kujya, hanyuma abone gukora remplacement. Rero muri twebwe kandi byafasha hafi umunota wose abakinnyi atarandika na remplacement zacu, hanyuma iyo minota yonge noneho bituviremo n'igitego. Mbese bisa nkaho byadutwaye umwanya twakagombye kuba twakizemo abakinnyi, niho urebye twahise twankesa igitego. Hanyuma ejo mu byagaragaye hano i Rubavu ni imikinire ndetse na résultats zo kuri ekipe ya APR zihambaye. Nka ekipe muhanganye direct, ntabwo mufite kwirukankana cyangwa se kujyana ni ekipe iri kubona ibitego bingana kuriya no kwitegura na shampiyona na Peace Cup byose bishoreranye? Navuga ngewe sinjya mvuga kuri adversaire cyane, twe ngiye ndeba ibyacu. By'umwihariko twe dufite avantage, turi aba mbere ubu ngubu. Ubu ntabwo twitaye kureba uwo ari we wese, ubu ngubu twe ni kwikosantara kuri match zacu gusa, tukabasha gutsinda match zose zacu zisigaye. Urakoze cyane. Umukino wa kabiri utoje mu gikombe cya shampiyona, ni match yawe ya kabiri utsinze. Ni irihe banga wakoresheje mu kipe ya Rayon Sport, dore ko wajemo bitameze neza? Ni irihe banga wakoresheje kugira ngo muri izi ntsinzi? Nta rindi banga, ni ugufatanya n'abo twasanze, ari abakinnyi, ari staff technique yose ihari n'ubuyobozi bwa Rayon Sport, tugashyira hamwe tugahuza, ubundi tugashaka uburyo twashakira abakunzi ba Rayon Sport intsinzi. Urakoze cyane. TV3.